Nambere navuga ko ntaga ari kenshi dukina imisi atatu yikurikiranya gukina imisi atatu yikurikiranya bimeze bite byari irushanwa rikomeye cyane kuko na urabizi twakinaga umunsi umwe gusa nubwo byari bikomeye cyane kurusha indi mikino twakinyose intsinze ebyiri stage zo muri sprint umuntu avuga ngo focus no ashimangiye ko ari mu sprinter mwiza muri mu cyiciro cyawe ndi mu sprinter kabisa ngiye amahame nishiro kongeza ku murongo hano ubukozi kosa cyane babisaba kunsiga ariko uretse ko nyine ndinumuzamutse ariko nyine uretse ko nagize ikibazo nyine cyihari ariko nyine bikangwa nyine nikiri siganwa rigusigiye ku ruhande rwawe iri siganwa rinsigiye ikintu cyiza cyane nakishimira cyane nk'iyi nsinzi ngize stage ebyiri mu yituru kandi n'ikindi kintu cyiza kirimo nuko ari njye wambaye mayo jaune bwa mbere nabyo biranshimishije cyane kandi no gukora imyitozo twitegura champion dukinye amasiganwa y'iminsi itatu twe tumenyereye iminsi umwe cyangwa se byaba byakaje ka minsi ibiri gukina iminsi itatu wumvise bimeze gute cyangwa se ni ibintu umuntu akina gute irushanwa ryari rikomeye ariko by'umwihariko ndanza gushimira abagenzi banjye bamfashije mu isiganwa tukaba tubashije kuryegukana ku munsi w'ejo by'umwihariko mu gitondo ugakina contre la montre nimugoroba ugakina criterium bisaba ko umukinnyi yitwara ute kugira ngo abe mwiza gutyo navuga ko abakinnyi banjye kenshi aribo babimfashijemo tukaba twabashije gushyika ku ntsinzi umuntu yakibaza ngo ese amasiganwa y'iminsi itanu umunani nkuko tubona tuwudirwa nk'umwaka utaha ubona icyo yabafasha mumva muri tayari
cyadufasha cyo kirahari batwa wenda kuba twakora ibintu by'imyitozo miremire bikaba byadufashamo nyine muri ya mikino na za turi di Rwanda bikaba byadufashamo kuba twazikina tukazisoza. Ubona ari iki cyakongerwamo wenda nka muri edition y'ubuta cyangwa se muri dunia tuwa ikurikira ubona ari nk'ibiki byakongerwamo imyitozo twitoza ibyo n'ubutaha izajya kugera dufite imyitozo kugera ko twabasha kongera kuyisubiza. Gukina twe tumenyereye ko abajeneri ry'umwe ku mukino umunsi umwe byabaye byinshi kandi iminsi ibiri ubona no mukinnyi iminsi itatu gukina iminsi itatu bakina gute wabibonye ute? Ntabwo biba byoroshye ariko ni ibintu bihita bizamura imyitozo y'umukinnyi na revo ye ku buryo uko agenda akina iminsi myinshi ariko agenda amenyera. Ku ruhande rwawe biguhinduye iki mu buryo wumvaga wakinaga? Byatumye imbaraga zanjye zizamuka kuko iminsi yagendaga yiyongera niko nanjye nagendaga nzamura icyizere cyanjye cyo gutsindira uyu mwambaro nambaye. Tuvuge ko wenda hari gahunda yuko yasiganwa ryabaye rikaba nk'iminsi itanu cyangwa se ikaba yagira nk'iya Tour du Rwanda umunani, ese ubona ko mufite ubushobozi bwo kubakina iminsi irenze itatu? Nanjye nicyo cyifuzo nari mfite, icyo cyifuzo nari mfite kabisa kuko ntumvaga n'ibirenze ibi ngibi nabikora. Mister, na ikora nizirenze. Mbere na mbere igenze gute mu maso yanyu? Ibiki mwexpectingaga? Ibiki mwabonye? Nari mfite ubwoba. Tugitangira kubyandika ubwoba ariko uko iminsi yagendaga iza niko twagendaga duhura n'abaterankunga kwanza kugira ngo dushobore kugera kuri iki gikorwa, ko twaganiraga n'abayobozi bandi nka minisiteri ubona ko ari ibintu bumva abaduha impushya nk'umujyi wa Kigali tuba twagurukiyemo cyangwa se batwakira ari bamagana. Iyo utangiye kuganira n'abantu ubona ko bakumva kuri iyo ideyo utangiye kugarura morale, noneho bagera ku baterankunga batangiye kuza ugatangira kubona ko ibintu bishoboka, ubundi ugasigara n'abantu ugatangira kwibaza se nabahaye ibirometero byinshi, nabahaye iminsi myinshi. Gahunda y'iki gikorwa Tour du Rwanda muzi kumara iminsi umunani. Junior Tour ubu twakoze locally n'ama ekipe n'abantu bo mu Rwanda gusa, ariko tugomba imipaka yacu muri zikufungura, tugomba gufungura no gahunda yayo izajya iba iminsi ine. Iyi ngiyi twakoze iminsi itatu nk'abantu barimo baragerageza nka edition ya mbere, izajya iba iminsi ine ibe mu gihuko kirekire cy'abana kugira ngo n'abandi bana baje muri vakansi cyangwa n'abandi bo mu bindi bihugu dushobora gutuma bashobora gushaka kuza babe baza kugira ngo bagikore. Ni iminsi ine, ubu twagiye Rwamagana, ubutaha tuzayidesayininga ku buryo tugenda tugiye mu gihugu cyacu cyose ahantu hose hatandukanye. So kuri njyewe ndanezerewe, ndabona cyagenze neza, noneho n'abana bantunguye nawe ibirometero ngomba kuzabyongera ubutaha, bafite imbaraga ziteye ubwoba. So ba focus wababonye ni focus kurangiriza gutsindira iwabo, ni ishema ku bantu ba Rwamagana. Umuntu ashobora kwibaza ati ahari wenda ntibyahujwe na nuko tugiye kwakira shampiyona y'isi, akaba ari mu buryo bwo gushaka abakinnyi wenda vuba vuba nyuma y'uyu mwaka utaha wa shampiyona y'isi tuzakirira hano. Rwanda Junior Tour izagumaho mu yihe sura? So you're right, ibyo uvuze urumva hariho n'abashyitsi babonye dufite hano dukorana kuri buri munsi muri gahunda ya development, ariko si u Rwanda gusa, n'uriya uri hano n'uhagarariye Afurika muri kote ya Afurika yose. Gahunda ni uko aba bana urumva igare buriya riri safe, ni siporo, it's healthy, ababyeyi babaza aho abana bari batuviramo kuba abakinnyi beza bagatsinda n'ibindi bihugu, mwabonye uriya muheritereje ubundi watsinze. So iyi gahunda niyo kugira ngo haba abantu bazakira igihugu shampiyona y'isi n'abana bacu be bafite valeri y'igare. Ubu tugiye gutangiza izindi gahunda zo kujya no kwigisha mu mashuri kugira ngo abantu bumve igare icyo ari cyo. Kuba igare shampiyona y'isi yaratangiye muri 1991, nyuma y'imyaka yose akaba aribwo bwa mbere igiye kuza muri Afurika, ariko ikaba igiye kuza mu Rwanda, ni ishema. So iyi ntuza Rwanda Junior Tour nizagihoraho, ni abakuru niba bakina mu kwa kabiri, abana bazajya bakina muri sama bari no mu kiruhuko. Asante, urakoze cyane.